mwire inshuti zanjye ushize nizere ko agasomo nabahaye kabafashije nizere ko mwagerageje kugakora ko bafite gitari ntago ariko twagumyeho rero twabazana yandi muri make mu manota arindwi gitari ya musique ubundi harimo majeur harimo mineur na septième ayo nama natu tuzagenda turi ya buhoro buhoro noneho tugiye kureba iryitangiriro bita do nota rya do ngo turafata majeur twabonye ko do ifatirwa hano iyi ni do ubwo rero urafatisha urutoki rwa gatatu ufate hano ku rutoki rwa kabiri ufate mi usimbuke umurya wa soro ufate ya do urabona iyi ni do n'iyi ni do noneho kuzuza mi ubwo ni ukuvuga do mbumbi igizwe ni do na mi na sol ubwo wabivuze kavamo do urumva ko yabaye do noneho do ntigenda yonyine kugira ngo uzuye indirimbo ubundi indirimbo igomba kuba ifite amanota atatu noneho ubwo irya kabiri ryayo ni fa ubwo fa ifatwa ite urya muri ya nyota urya ukabonye rya fa ukabifata kuzamora kuzamo na do ubwo na ya fa ukayifata kugira ngo uyu murya wavuza ikaba fa ibonye ite mbumbe ya fa niye ubwo ni fa na ra na do ubwo ikongera ni fa wayavuga yose ikaba fa ubwo ni inota rya kabiri riherekeza do noneho tukagenda tukareba irya gatatu irya gatatu rifata ni iriya ubwo irya gatatu kuri do ni sol sol ifatwa ite urafata sol ya hano ongera osi kagahera kaze hano ufate so hano nawo ni muri sol hano ni sol ni ni sol ubu ni sol ebyiri urumva ko ari sol noneho kongeraho si wayivuza ikaba sol ubwo ni ukuvuga ko mbumbe ya sol ni iyi ni sol na si na re sol si re ubwo wabifatira rimwe ukaba sol majeur noneho ya manota tumaze kubona uko ari atatu ushobora kuyabyazamo umusaruro gute ubwo ushobora gukina do fa do sol reka noneho ngerageze nimbe makarimbo wumve ukuntu nawe injyana ukuntu bigenda noneho ngira iyindi stile yumvise noneho ushobora no gushyiramo reggae urakoze tuzakomeza ayandi masomo ubutaha